Cubs. Banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba turabasuhuje turi kwa gatandatu tariki 31 ukwezi kwa mbere umwaka 2021 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba mukakigezweho nange Jean Pomsen mpora musanga iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano n'andi makosa yose abera mu muryango nyarwanda. Ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku nyito ngufiya igira iti ese Rwanda aho ntiwarukwiriye kwisuzuma. Inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba, mbere yuko dukomeza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko mushobora kureba no muri description aho ngaho munsi y'ikiganiro aho twabashyiriye chaîne ya YouTube yitwa The Humanity ni chaîne shyashya tuzagenda tunyuzaho za filime mbarankuru ku bibazo byagiye biranga umuryango nyarwanda cyane cyane ibyagiye bibamo impfu z'abantu
baharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu abanyepolitike abantu ku giti cyabo abanyamakuru twagiye tubivugaho byinshi ariko ubu noneho hageze igihe cyo kubikoramo za filime mbarankuru kugira ngo abantu byibuze babashe no gusobanukirwa uko ibyo bintu bikorwa. Ni muri urwo rwego rero twatangiriye ku mugabo cyangwa se umusore benshi cyane mu Banyarwanda mwakundaga, ubu nta wundi ni Kizito Mihigo. Umusore tuzi neza ko yakundwaga n'Abanyarwanda b'ingeri zose, amoko yose, uturere twose. Impamvu ariwe duhereyeho ni uko mu by'ukuri turi kwinjira mu kwezi kwa kabiri, ni ukwezi yapfuyemo. Mubyibuka neza ko hari ku itariki 17 z'ukwa kabiri, bityo rero akaba bitewe n'ukuntu uyu musore yahirimbaniye ko Abanyarwanda bakunga ubumwe, yahirimbiye ko Abanyarwanda bagira uburenganzira bungana, kandi akabihirimbanira mu mahoro, nyamara bikarenga kabizira. Twasanze mu by'ukuri uku kwezi kutakwirengagizwa, ndetse bituma ari nawe dutekereza guheraho. Akaba ariyo mpamvu rero mbasaba ko murangiza kino kiganiro muhita musimbukira kuri iyo chaîne ya YouTube The Humanity cyangwa se ubumuntu mu Kinyarwanda, hanyuma mukareba iyo filime twatangiye kubakorera, kandi tukabasaba kuyishyigikira iyo chaîne mukayikoraho subscribe niba mudashaka kuzacikwa n'izindi episode zizakurikiraho. Murakoze cyane rero, reka dukomeze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Twavuze ngo twakise ngo ese Rwanda aho ntiwari ukwiriye kwigenzura ukisuzuma? Impamvu nta yindi, mu by'ukuri ibibazo by'u Rwanda tubigarukaho kenshi, tubivugaho mu buryo butandukanye, nyamara kandi nta nubwo dufite gahunda yo guhagarika kubivugaho. Hari benshi usanga bavuga bati muvuga ibibi gusa, nibyo inshuro nyinshi tugaruka tuvuga kubitagenda, kandi impamvu si yindi si uko tuyobewe ko hari ibigenda, ahubwo nuko tuzi neza ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwo bwafashe umwanzuro wo gushyira ibinyamakuru byose bikorera mu Rwanda ku murongo wo kuzajya bivuga ibyiza gusa. Noneho rero dusanga nta mpamvu twajya dufata umwanya wo kuvuga ibyiza kandi bifite abantu ibihumbi n'ibihumbi birirwa babivuga, ahubwo duhitamo gutunga urutoki ibitagenda kugira ngo niba bishoboka ubutegetsi bw'u Rwanda nabwo gufata icyemezo cyo kubikosora. Ibigenda rero bifite ababivuga benshi, nyamara nta nubwo ari uyu murongo twari kujyamo iyo leta itanga ubwisanzure ku bitangazamakuru maze bikagira uburenganzira bwo kujya biyinenga ku mugaragaro bikavuga ibitagenda ku mugaragaro bikavuga n'ibyiza. Ubutegetsi bwo bwahisemo kuyobora ibitangazamakuru hafi ya byose mu murongo wo kuyishima yo gushima ubutegetsi, ubwo nicyo cyatumye natwe tuvuga tuti noneho twebwe reka tugerageze no kubereka ibitagenda, ariko si uko tuyobewe ko mu by'ukuri hari ibintu byiza biba byakozwe, nyamara kandi tujye tunitonda cyane kuko iyo ibibi bibaye byinshi cyangwa se bigaragaye cyane bishobora gusibanganya ibyiza, cyane cyane iyo bijemo ibigendanye n'uburenganzira bwa muntu, kwica, gucecekesha, kwambura abantu ibyabo. Ibyo ni ibintu n'amakosa akomeye cyane akorwa n'ubutegetsi ku buryo ashobora gusibanganya n'ibindi byiza byose ubutegetsi buba bwakoze. Ubwo rero abadutekereza muri uwo murongo yuko hari ibyo tutabona byiza, tubabwire ko tubibona tunabizi, ariko twibanda cyane kuri ibi bitagenda kugira ngo bikosoke, kuko tubona ari byo bibangamiye igihugu cyacu kuruta ibyiza. Ibyiza ntacyo bibangamiyeho igihugu ku buryo abantu bose ari byo bajya bahora bavuga. Reka rero twigarukire mu murongo w'ikiganiro. Mu by'ukuri u Rwanda ni igihugu cyacu, ni igihugu cy'Abanyarwanda. Uko byagenda kose, niyo wajya mu mahanga guhaha, wagirirayo umugisha, wagirirayo ibibazo, ibyo byose bikubaho uri umunyarwanda. Washaka ubwere igihugu w'igihugu wagiyemo byanze bikunze, ukomeza kwitwa umunyarwanda. Niyo mpamvu kuvuga ku Rwanda nta pfunwe biduteye. Reka rero tuvuge ngo Rwanda ntabwo mu by'ukuri wari ukwiriye kwicara ukisuzuma. Byahereye mu Banyarwanda, byatangiriye mu Banyarwanda, Abanyarwanda bakavuga batari ko ubutegetsi buriho butoteza abaturage, burabahungeta, bubabuza uburenganzira ku mitungo yabo, ubutegetsi buriho burabanyaga. Ibyo Abanyarwanda barabivuze, kandi iyo utirengagiza cyangwa se ngo wiyobagize nawe urabibona
nubwo wabushyigikiye ubwo butegetsi nawe urabibona ko ibyo bivugwa urabizi kandi nawe ubwawe uzi neza ko ejo cyangwa ejo bundi bushobora gucya byakubayeho. Mu minsi yashize rero muri kino cyumweru turimo turangiza, igihugu cy'Ubwongereza cyagize gitya kiravuga kiti twebwe turi mu muryango wa Commonwealth kandi uwo muryango ufite amahame ngenderwaho, igihugu cyose kiwurimo gifite ibyo kigomba kubahiriza. Baravuga bati kandi biteganyijwe ko inama y'umuryango wa Commonwealth y'uyu mwaka izabera i Kigali mu Rwanda. Tugomba kugenzura tukareba mu by'ukuri niba u Rwanda rwujuje rugendera ku mahame ya Commonwealth. Mu by'ukuri u Rwanda rwakirwa muri uyu muryango, abanyarwanda benshi babivuzeho barasakuza baravuga batari ko igihugu ntikigendera ku mahame, nticyujuje ibisabwa kugira ngo kijye muri Commonwealth. Ariko abandi nabo bakavuga bati nubwo cyaba kitabyujuje byibuze nikigeramo bishobora kuzatuma gikosora. Cyagiyemo ariko mu by'ukuri ntikigegeze gikosora ibibazo abanyarwanda bavuga, kuko abantu batakaga bavuga bati abantu barahohoterwa bagashimutwa bakajya gufungirwa ahantu hatazwi uko byari bihagaze iki gihe uyu munsi byarikubye. Kuko abantu bavugaga bati abantu bafungwa binyuranyije n'amategeko kandi bagafungwa igihe kinini cyane mbere yuko baburana n'uyu munsi biracyariho. Niba ubihakana wowe ntangira ufite wenda zavuba hangaha urebye mu banyamakuru bafunze, mu banyapolitike bafunze, mu baki bose ntangira ufite. N'uyu munsi abanyarwanda baracyafungwa bakamara igihe kinini cyane bataburanishijwe, kandi atari uko mu by'ukuri ari ikibazo cy'ubutabera, abacamanza babaye bakeya cyangwa ibindi bibazo by'ubushobozi, ahubwo ari nk'uburyo bwa munyumvishirize. Uko icyo gihe abantu batakaga bati tubuzwe uburenganzira ku mitungo yacu, n'uyu munsi byarikubye. Ibyo byose abanyarwanda turabibona uko abantu bagenda bamburwa imitungo yabo, uko abaturage bambuwe uburenganzira ku masambu yabo, ku butaka bwabo ngo bugahinduka intizanyo kandi bagakomeza gusabwa kubusorera. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko abantu basenyerwa bagakurwa mu mazu yabo ntibishyurwe. Icyo ni ikibazo abanyarwanda tuziranyeho tutari twajya no mu byabongereza bavuga. Inzego z'umutekano zifata abantu zigakubita abandi zikica, ibyo ngibyo mbere yuko abongereza bagira icyo babivugaho twe turabizi nk'abanyarwanda, kandi nawe n'ugushyigikiye ubutegetsi urabizi. Ndetse tubonabonera kubabwira ko twebwe tutanaburwanya ubutegetsi, ntituburwanya ahubwo ntitwemeranywa n'imikorere kuko ntabwo ariko igihugu cyakagombye kuyoborwa. Ubwongereza rero buti twaragenzuye dusanga u Rwanda rufunga abantu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, twaragenzuye dusanga u Rwanda rudaha ubwisanzure, uruvugiro, ubwigenge mu bitekerezo. Twaragenzuye dusanga itangazamakuru ridafite ubwisanzure. Twaragenzuye dusanga mu Rwanda hari ishimu. Twaragenzuye dusanga mu by'ukuri hari ibibazo byinshi bihungabanya uburenganzira bwa kiremwamuntu. None se ibi bintu mu by'ukuri abongereza bavuzeho abanyarwanda ntabyo tuzi, ntabyo tubona? Ariko reka tujye twibaza ikintu kimwe. Niyo mpamvu navuze ngo iki kiganiro tukite ngo ese Rwanda aho ushatse ntiwakwigenzura ukareba impamvu abantu bose bagutungura? Reka tukugereranye n'umukobwa mwiza, wa wundi wiziho ikimero, wa wundi wiziho uburanga, wumva ko yujuje byose, ariko yajya agera ahantu abantu bose bakavuga bati uyu mukobwa nta kigenda, uyu mukobwa ni mubi, aho agiye bakavuga bati uyu mukobwa afite ibibazo, biragaragara ko imitekerereze idahwitse, biragaragara ko imikorere idahwitse, biragaragara ko mu by'ukuri ubwiza bw'uwo mukobwa bwaba bumaze iki? Niba aho ageze hose bavuga bati nta bwiza bwe tubona, kuki atakwicara ngo yisuzume arebe impamvu mu by'ukuri ibigaragara yiyiziho byaba ari byiza ariko abandi bantu bakamubwira ko atari mwiza? Ibi bintu ndabivugiye iki? Ndabivugira yuko mu by'ukuri ubu haravuga Ubwongereza, ariko mwibuke ko ibihugu duturanye byose nta na kimwe wavuga ngo kibanye n'u Rwanda, yaba Uganda, yaba Burundi, yaba Kongo. Kuko Kongo kuvuga ngo perezida w'igihugu ngo abanye n'u Rwanda, ariko abaturage bafite umutwe
n'ibitekerezo byenda gushwanyuka nka bombe ku banyarwanda. Ntabwo ushobora kuvuga ngo Kongo ibanye n'u Rwanda, ntabwo ushobora kuvuga ngo u Rwanda rubanye neza na Tanzania. Mu gihe buri uko bukeye tuba twumva utuntu inama yateranye kubera impamvu iyi n'iyi, kubera uburyo u Rwanda rwafashe ibyemezo ibi n'ibi kuri Tanzania, ku buryo Tanzania yafashe ibyo, ntabwo mu by'ukuri u Rwanda rubanye neza n'ibihugu baturanye. Kandi usibye n'ibihugu, u Rwanda ntirubanye neza, ubutegetsi bw'u Rwanda ntibubanye neza n'abaturage barwo. Abaturage b'abanyarwanda babayeho mu bwoba, umuntu araseka ababaye, umuntu akagukomera amashyi ubizi neza ko utayakwiye ukurikije uko mubanye. Kuko n'ejo bundi mwarabibonye, Profesa Shyaka ajya muri Kangondo ya kabiri hariya bita muri Banyahe, none ntago mwabonye z'abaturage bamukomera amashyi, ariko ubwacyo bakavuga bati ni ibintu badushyizemo badutsindagemo ku ngufu, ariko nibaduhe uburenganzira bwacu niba twishyura amafaranga yacu. Hari umunsi se mutabibona abaturage bahemukirwa bagakubitwa bakagira gute, ariko bagakoma amashyi? Ntabwo rero ari umubano mwiza n'abaturage, ahubwo abaturage babayeho mu bwoba. Ariko kuki u Rwanda rutakwigenzura rugahera iwarwo mu rugo, rugakurikizaho abaturanyi, rugakurikizaho amahanga ya kure? Nabonye umuntu ejo bundi yandika akora commentaire ku kinyamakuru, ni ikinyamakuru igihe buri gihe nicyo bacishamo ibyo byose, wabaye umuzindaro w'iby'ubutegetsi buvuga, wabaye umuzindaro w'ababogamiye gusa ku butegetsi badashaka kureba ibitagenda. Nabonye umuntu watutse mu ministre w'umwongereza watangaje ibyo ngibyo, ibyo byemezo ubwongereza bwari bwafashe. Mbona umuntu wakoze commentaire arimo kumutuka ngo iyo ni intera hamwe. Ndatekereza ndavuga ariko uyu muntu abaye intera hamwe ate? Mu byo abaye intera hamwe ate? Raporo zikorwa buri munsi, zikorwa na za Human Rights Watch, za Amnesty, izikorwa n'imiryango nyarwanda, raporo zirakorwa. Kandi ibi byose mu byukuri bijya kuvugwa, bijya gufatwaho icyemezo n'igihugu nk'iki ngiki, abanyarwanda baravuze barasaraye. Ariko umuntu yabivuga, umuntu bagahita bamwita intera hamwe nubwo yaba ari umuzungu, ngo ni intera hamwe. Ariko ubundi kuki ataba inkotanyi? Kw'inkotanyi nazo zikora bibi bisa n'iby'intera hamwe. Ubundi kuki ubundi sinzi ivuganira izo ntera hamwe, sinjinzwe kuzivuganira, ariko kuki ubundi muhita muvuga ngo ni intera hamwe? Kuki mutavuga ko ari inkotanyi, ko nazo zikora bibi bisa n'iby'izi ntera hamwe? Ahubwo ngira ngo abantu bakwiriye guhindura imvugo. Ubwongereza rero buvuze ibi byose, Ministre Johnson Busingye aho kugira ngo ajye hariya ajye mu nama ya guverinema bakorana inama n'abandi ba ministre bireba, agize atya agiye hariya ngo ari guhakana. Urahakana iki se? Urahakana ko abantu bashimutwa ari uko byibuze werekana abo abanyarwanda birirwa bavuga baburi wirengero, ukaberekana ko wababonye ubafite? Sinajya kubarondora amazina yose, abasore bo muri FDI inkingi bose baburi wirengero, urabihakana waberekanye? Urahakana ko abantu bafungwa igihe kinini bataburanishwa ari uko werekanye ko byibuze Cyuma Hassan Dieudonné yaburanishijwe igihe cyose kimaze afunzwe atagezwa imbere y'ubutabera, abandi banyamakuru bafatiwe rimwe baregwa icyaha kimwe barafunguwe, ko nta kindi cyaha aregwa ko ngo yarenze ku mabwiriza yo kwirinda corona? Abo bafatiwe rimwe bose, baba aba Afrimax TV n'ibindi binyamakuru byose bari bafatiye abanyamakuru bose bararekuwe. Wasobanura impamvu Cyuma we agumamo? Ese ubu turetse na Cyuma, wasobanura impamvu uyu munsi Paul Rusesabagina agiye kumara igihe kingana gutya ataburanishwa? Ariko se Johnson Busingye, urahakana ko mudashimuta abantu tutari twajya no kuri ibi byo kuburanisha Rusesabagina? Ntimwari mwabasha no kwereka amahanga uburyo Paul Rusesabagina yageze mu Rwanda? Mwaramushimuse, ariko barabibashinja, urajyariya ngo ugahakana. Urahakana iki se mu by'ukuri? Urubanza rwe rusubirwa umunsi ku munsi, kandi mwa mwabikoze ku bushake? Mwa mwanze kumuha uburenganzira kuri dosiye ye? Mwa mwanze kumuha uburenganzira bwo kubona n'umucamanza? Bigatuma urubanza rudindiza, ariko muzi neza ko ari mwe mubifitemo uruhare. Ubuse mubihakana muvuga muti Mitsindo mwari mwashimuse, mukaza kumugaragaza kubera ko abaharanira uburenganzira bw'umuntu basakuje Mitsindo Viateur, murabihakana mwamwerekana? Ubuse umusore wahoze ari umuvugizi wa Darfa Umurinzi witwa Mahoro Jean, Immigration ya Tanzania yatangaje yuko yamushyikirije Immigration y'u Rwanda, mubihakana mu by'ukuri?
mwamwerekanye icyo ubwongereza buba bwavuze kitari ukuri kitari mu banyarwanda ni iki abanyamakuru bafunzwe bataburanishwa bangana iki abaturage bamburwa imitungo yabo cyangwa igasenywa ntibishyurwe bangana iki Johnson Businjiro ajya hariya guhakana uyobewe ko umuvandimwe wawe arimo ari urimo guhungeta abaturage bo muri Kangondo ya kabiri Johnson Businjiro ajya hariya ugahakana uyobewe yuko ubutabera bwananiwe gukemura ikibazo cy'abaturage ba Gahanga basenyewe n'uyu munsi bakaba banamye ku gasozi guhakana gusa ariko Rwanda Rwanda ariko Rwanda wakwigenzuye wakwisuzumye ko ibyo ari byo byose ntekereza ko wakagombye kubutekereza impamvu umurundi azabona umunyarwanda nk'ikibazo umunyekongo akabona umunyarwanda nk'ikibazo umuganda akabona umunyarwanda nk'ikibazo umutanzania akabona umunyarwanda nk'ikibazo umwongereza akava mu bwongereza akabona ari ikibazo kuki udashobora kwigenzura hari ubwo ngo natwe turashaka kwigira abampatsi ibihugu ku ngufu nyamara shareka mbabwira umugani wa kinyarwanda ndabwira Johnson Businjiro ndabwira abategetsi b'u Rwanda abaministre abasenateri abadepite inzego zose z'ubuyobozi kambabwire mu kinyarwanda baravuga ngo imbwa yiganye inka kunya mu rugo irabizira abaduteza amatwi bihanganire uwo mugani kuko sinjye wawuciye ariko icyo nshaka kuvuga hani igiki amafuti akorwa n'abampatsi bihugu ntabwo ashobora gufatwa kimwe nakorwa n'igihugu nk'u Rwanda Burundi Kongo ibintu nk'ibyo ntabwo ari kimwe kuko nyine bagiye kwitwa abampatsi bihugu bazaho bigejeje barafata ikintu nk'iki cya corona bakavuga bati nitwe dufite kugishakira umuti mugatangira gupfukama muti ni muduhe inkingo mwarangiza mukumva ko namwe mwaba mpatsi bihugu ntabwo bishoboka amafuti bakora abafite izindi mbaraga ziyaherekeje kandi izo mbaraga si z'u Rwanda rufite nyamara dushatse twakwigenzura mukanya gatoya muti kubera ingaruka za corona hari ibibazo ni mudutera inkunga mugatangira gusaba za miliyari na za miliyari ariko gushaka kwireshyeshya gusa ntabwo ari byo dukemura ibibazo biri iwacu ubundi turebe ko hari ikibazo tugirana n'amahanga shuti muduteza amatwi tunabibutse ko nyuma y'ubwongereza leta zunze ubumwe za Amerika nazo mu mpera za kino cy'umweru nabo bahise bungamo baravuga bati dukeneye ko mu Rwanda haba iperereza ryigenga kwifungwa rinyuranyije n'amategeko kwishimutwa ry'abantu kwiyicwa ry'abantu no kubuza uburenganzira abantu ku mitungo yabo ibyo ngibyo nabo byo abanyamerika leta ya Amerika yarabisabye ivuga ko ikeneye ko haba iperereza kubera ko ari ikibazo gikomeye kandi gihangayikishije amahanga ndetse ubu tubibabwira tubabwire ko no mu muryango w'abibumbye icyo kibazo bafashe umwanzuro wo kugishyira ku meza ngo kiganirweho ejo bundi hari raporo yatanzwe n'umuryango umwe ukorera mu Bwongereza bavuga ko ngo guhera mu 2005 kugeza mu 2017 mu Rwanda hari urubyiruko rugera ku 570,000 rwaburiwe irengero rutazaho donc raporo ntizerekana aho urwo rubyiruko ruherereye ibyo byose murabihakana ariko mushingira kuki mubihakana nk'ubu uwababaza ati abasore babiri mwafatanye na Kizito Mihigo bari hehe baburanishijwe hehe bafungiwe hehe mwaberekana niko wa mukobwa yewe Rwanda mukobwa mwiza niba utekereza kuri mwiza ariko aho uciye hose bakagutunga urutoki bavuga kuri mubi ubwo ntabwo warukiye kwigenzura hanyuma rero ikindi kibazo gishyashya ubwongereza bwafashe umwanzuro wo guhagarika u Rwanda indege z'u Rwanda kongera kugwa muri kiriya gihugu ariko ntabwo mu by'ukuri ari u Rwanda gusa ni ibihugu byinshi harimo n'ibihugu byinshi byo muri Afrika ndetse no muri Amerika y'Amajyepfo twavugamo nk'ibihugu nka Angola Botswana u Burundi Cape Verde RDC cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Eswatini, Lesotho, Malawi, ibirwa bya Maurice, Mozambique, Namibia, Seychelles, South Africa, Tanzania, Zambia, Zimbabwe n'ibindi. Ntabwo ari u Rwanda gusa. Hari ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo birimo nka za Argentine, Bolivia, Brazil, Chili, Colombia, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Uruguay, Venezuela n'ibihugu byinshi. Ntabwo ari u Rwanda gusa kandi ibyo ngibyo ubwongereza bwabifashe nk'icyemezo kubera gukomeza kwirinda ubwandu bwa coronavirus ariko igiteye agahinda ni igiki nuko igihugu cyose gifite uburenganzira bwacyo
urwanda rufite uburenganzira bwacyo, ubugande bufite uburenganzira bwabo, abongereza bafite uburenganzira bwabo, bafite kuvuga bati twebwe dukurikije uko tubona corona irimo ikwirakwira dufashe icyemezo iki n'iki, dufashe icyemezo iki n'iki. Cyane cyane ko mu Bwongereza hagaragaye ubundi bwoko bwa corona butandukanye n'iyi corona yari imaze iminsi ivugwa, yari imaze iminsi irimo gushakirwa inkingo, bakavuga bati nubwo yagaragaye hano mu Bwongereza ariko ntitwizeye neza ko ari ahangaha yatangira, ifite ahandi hantu yaturutse, tugomba guhagarika. Ibyo ni uburenganzira bwabo, ntabwo gikwiriye kuba ikibazo cya politike ngo kizane intambara, kizane guterana amagambo. No, ni uburenganzira bwabo. Ahubwo njyewe urebye ibirimo kwandika kwa mu binyamakuru byo mu Rwanda, ukareba reaction ya guverinoma y'u Rwanda, ndibaza nkavuga ariko u Rwanda rufite ikihe kibazo? Kuko ubundi u Rwanda rwanakagombye kuba ari rwo rwafashe ya mbere guhagarika Ubwongereza kuza mu Rwanda, indege zabo cyangwa iz'u Rwanda kujya mu Bwongereza, kubera yuko Ubwongereza ni igihugu kifite, u Rwanda ni igihugu kigikennye. Birarugoye cyane gufasha abaturage barwo muri bino bibazo bya corona. N'uyu munsi abaturage barataka kubera inzara, kubera ibintu byaguma mu rugo. Noneho mu Bwongereza havutse indi virusi nshya ya corona itari yamenyekana neza, aho u Rwanda rwavuze ruti reka ahubwo abari twe dufati ya mbere tubahagarike. Ahubwo bo batewe agahinda ngo nuko ngo u Bwongereza bwabashyize ku rutonde rw'ibihugu bihagaritswe indege zabo zitemerewe kujya kugwa mu Bwongereza. Biba big deal, donc ikintu gikomeye cyane, kugeza ubwo u Rwanda ngo rugomba gusaba u Bwongereza ibisobanuro, ariko ibisobanuro byaratanzwe. Ahubwo nuko mba mbona ngiye igihugu cyacu wagira ngo kiri guhembera amacakubiri ku ngufu n'ibindi bihugu. Ubwongereza bwatanze ubusobanuro, simbona impamvu u Rwanda ari rwo rwijaburamo rukajya kuvuga ngo turashaka ibisobanuro by'umwihariko mudusobanure. Kuba muvuga yuko mwirinze corona ku rugero rwiza, kuba u Rwanda rusohoka mu myanya ya mbere mu bihugu byahanganye na corona, ntabwo bibuza Ubwongereza gufata icyemezo ku burenganzira bwabo. Ariko kubigira ikibazo gikomeye ngo nimuze mwisobanure kandi bo babisobanuye, nge simbona impamvu yabyo, simbona impamvu yabyo. Ahubwo ni ugushaka gukomeza gukimbirana, ni ugushaka kugira iki? Reka mbabwire, Ubwongereza ni igihugu cyafashije u Rwanda mu bihe bikomeye cyane, yewe ndetse by'umwihariko usibye no gufasha n'u Rwanda, cyafashije iri shyaka rya FPR riri ku butegetsi. Birazwi neza babafashije haba mu bihe by'urugamba, nyuma y'urugamba, kugeza uyu munsi Ubwongereza buracyabafasha. Ariko kumva yuko u Rwanda nk'igihugu kigomba kuba mpatsa ibihugu, kigahaka ibihugu byo muri Afurika, cyarangiza kikajya no gushaka guhaka ibihugu bya kure, ntago byashoboka mwabantu, ntago byashoboka. Donc kubera ko Ubwongereza bwavuze ko hari ibitubahirizwa bigendanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, murashaka gufata iki kibazo cya corona ngo mugihuze n'ibyo ngibyo, ariko mwabihuza mutabihuza byanze bikunze ni ibibazo abantu babareba. Ibi rero tubivuzeho kubera iki byo? Kubera yuko mu binyamakuru byo mu Rwanda harimo ibitutsi, abantu bari gutukana, kandi ibinyamakuru abantu bibwira ko nubwo biba byanditse mu Kinyarwanda ibyo byose hari abakozi ba ambasade, hari za BBC, ibi byose barabisobanukirwa, barabisobanurirwa. Iki kinyamakuru kinyuzwamo mu gutuka abayobozi b'ibindi bihugu, ndavuga iki kinyamakuru igihe, murabyibuka ibibazo u Rwanda rwagiranye na South Africa? Nduhungirehe anyura muri iki kinyamakuru akajya gutuka uriya mudamu wari ministre w'ububanyi n'amahanga ngira ngo muri South Africa, amwita indaya. Iki kinyamakuru abanyarwanda batukamo banyuramo batuka Museveni, iki kinyamakuru abanyarwanda batukamo banyuramo batuka perezida w'u Burundi, yaba uriya witabye Imana Nkurunziza, yaba n'uyu uriho. Iki kinyamakuru leta yifashisha kugira ngo babone uko batuka abayobozi b'ibindi bihugu, ni ikibazo gikomeye cyane. Urebye titre ya article basohoye ejo ku itariki 29, bavuga ngo banigura nari intege banenge itirora, n'andi magambo akakaye bashyizemo, uribaza ngo mbese ni ikihe kibazo u Rwanda rufitanye n'Ubwongereza? Ubwongereza ruri mu birometero birenga ibihumbi n'ibihumbi, bafite uko babayeho, bafite uko bajere igihugu cyabo, kireke bakijere ko bashaka. Niba badashaka indege ziza, n'uburenganzira bwabo, ntabwo bigiye kuba politike ko hariho corona, ntabwo bikwiye kugirwe ikibazo giteza intugunda. Niba kandi bavuze bati hari ibyo tubona bitagenda, birimo guhohotera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, birimo kwica no gufunga, birimo kubuza itangazamakuru gukora uko bikwiriye, ni kubera yuko mwasinyanye n'abamasezerano muri Commonwealth? Ni mubigenzure, mu prove ko bababeshyera.
ariko guhangana no gutukana ntacyo byabagezaho nta nicyo bizatumarira nk'abanyarwanda kugirana conflict n'ibihugu duturanye twebwe ubwacu mu Rwanda abaturage baba baterana amagambo babanye nki ntabo buri buke bafatana mu ijosi ntabwo ari byo hari icyo ubutegetsi bw'u Rwanda mwakagombye gukora icyambere mwakagombye kugenzura umubano ubutegetsi bufitanye n'abanyarwanda ntabwo kuba wicaye ku ntebe y'ububasha bivuze ko utaca bugufi ngo wumvikane n'abuyobora abaturage b'u Rwanda bafite ikibazo murabakomesha amashyi ku ngufu murabaririmbisha amahoro ku ngufu murabaririmbisha iterambere ku ngufu ariko u Rwanda abanyarwanda barababaye mwakagombye mbere na mbere kwicara mukagenzura umubano mufitanye n'abanyarwanda icya kabiri mwakagombye kwicara mukibaza ngo kubera iki ibihugu byose duturanye dufitanye ikibazo mbabwire ko muri ibingi ubwongereza bwavuze bo babivuze nk'ubwongereza ko hari ibindi bihugu byagiye bibivugaho nk'ibihugu nka bya Indonesia n'ibindi nibyinshi cyane babivuze mukavuga muti kuki ibihugu duturanye dufitanye ibibazo by'urudaca kuki ari twebwe buri gihe kuki atari u Burundi na Tanzania kuki atari Uganda na Tanzania kuki ari Uganda n'u Rwanda kuki ari u Burundi n'u Rwanda kuki ari Kongo n'u Rwanda icyo kibazo kukibaza biragoye ariko twebwe iwacu ni mukoma amashyi ku mbaraga nyamara wa mukobwa mwiza we yewe Rwanda wakagombye kwigenzura no kujya guca imigani ku Bwongereza ngo banigura nari intege banenge itirora Abongereza ni ikibazo cyawo cy'uko bafite coronavirus nyinshi ni igihugu cyahungabanyijwe na coronavirus ni igihugu gifite ubundi bwoko bushya bwa corona bafite uburenganzira bwo guhagarika ingendo zose bashaka ku gihugu icyo ari cyo cyose kugira ngo babanze bashyire ku murongo ibyaba ariko kuzana amagambo nkaya kuvuga ngo muradusobanurira by'umwihariko bo barasobanuye ahubwo uwo twe twakagombye kwigenzura noneho ikibate ya gahinda nuko niyo virus nshyashya se itaje ngo ije mu Rwanda mwebwe icyo mwirebera aho tu niba mukera rugendo n'amafaranga ari bwinjire ntabwo ariko bimeze nta nubwo ari u Rwanda gusa na hano mu Burayi ibindi bihugu by'Uburayi byafashe ibyemezo ku Bwongereza baravuga bati ntago Ubwongereza bugomba kuza hano ntabwo indege zabo zigomba kwemererwa gukomeza kuza ibihugu by'Uburayi byafashe icyo cyemezo ariko mwebwe muri guterwa gahinda ngo nuko indege zanyu zitagiye cyangwa ngo zabo zize kandi umva sinzi reka dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko tubabwire ngo mu byukuri u Rwanda rwakagombye kwigenzura kuko abantu bose baratunga urutoki abanyarwanda ubwabo baratunga urutoki abaturanyi baratunga urutoki aba mu birometero ibihumbi n'ibihumbi nk'abongereza abanyamerika baratunga urutoki hari ubwo ngo abantu bakuziza iki Rwanda ku buryo uri mwiza cyane ukaburi inyange rwose zirusha kwera hanyuma abantu bakanga bakagusiga ibyondo bakuziza iki inama najyaga Rwanda n'urwacu nidushaka twigenzure kadusoreze ikiganiro cyacu hanga ariko nimushaka mwigenzure ndavuga mwebwe abategetsi nimushaka mwigenzure mwibaze impamvu intoki zose ziberekeyeho shuti mwari muteze amatwi dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubashimira gukurikirana ibiganiro byacu tubasabe rero mukomeze mukore subscribe kuri channel ya Biza Tubira tugaceceka musangize ibiganiro byacu bagenzi banyu kandi mukomeze kuduha ibitekerezo kuri email yacu mporanepo@gmail.com tunabasabe kandi nyine nkuko twatangiye kutubibabwira kujya kuri channel yitwa The Humanity turabashyiriraho linki aho ngaho hasi muri description ni filime igiye kujya ibakorera za filime mbarankuru kuri ibibazo byose bivugwa mu muryango nyarwanda bya ibingibi byishimutwa by'abantu bya ibingibi byo gufunga abantu binyuranyije n'amategeko bakamara igihe kinini bataburanishwa bya ibingibi by'abantu bicwa byose bizanyura muri filime mbarankuru kuri ishene ya The Humanity tubasabe rero muyishyigikire mukore subscribe cyangwa se sabone nkuko bivugwa mu ndimi z'amahanga hanyuma ubundi dukomeze gufatanyiriza hamwe kureba ko igihugu cyacu cyahindura isura amahanga kibonamo muri kino gihe igihugu cyacu cyahindura isura abanyarwanda ubwacu twe tukibonamo kuko mu byukuri ntabwo ari byiza tubisubiremo ntabwo ari byiza mujye rero kuri The Humanity murebe seri ya mbere ndetse na episode ya mbere twabakoreye aho tushaka kugaragaza inzira y'umusaraba kubyabaye kuri Kizito Mihigo twatangarijwe yuko
yitabye imana ku itariki 17 z'ukwa kabiri mu mwaka w'2022. Murakoze cyane rero, mugire umunsi mwiza.